Dawe umvure ntumvune, ungirire ibambe ntumpane, nibiba ngombwa undengere, iki gikombe ukinkize, ungirire ibambe ntunyice. Nibyo ndabibona wabishe, ariko kandi umbabarire, nibiba ngombwa unandeke, ndabizi nakoze ibidakorwa, uriya mukobwa sinzi ibye, yansanze aho mba mu kajoro, ati ye bambe ndagowe, ingirira ibambe undwaneho, ubwo agashati ku ntebe, ijipo nayo ayita ku ntugu, ndeba ibyano ndumirwa, ndora ibyo byiza ndimuka, hepfo iriya ntumbaze, ubwo imisonga yamfashe, naho amashyushyu yanyishe, ibyakurikiye ntumbaze. Hashize iminsi aragaruka, ati ndangiyi yakuze, iki kibondo cyiteho, amafaranga hafi aho, ungurire iby'indyo yuzuye, kugeza avutse umwitaho, na nyuma yaho uzakomeze kuduha byose dukeneye. Nanjye ubwo umufuka wikubye, kandi ikindi wakamye, inda n'umugongo byarahwanye, agashumi mu nda katavamo, nako umukanda buri gihe, ndirimba amagara ntunsige. Randiroda ndi ku mutwe ngo ay'ubukode yashize, kandi ikindi yikubye, nanjye ubwanjye ntaho ndi, ubwo umukobwa ncunga agiye, nzinga utwanjye ndimuka, naho ngiye biba bityo, mbonye byanze ngaruka ino. Umunyu ubunze witwa ivu, dawe ndaje ntumvune, kandi umvure ntumvume, dawe usanzwe ugira impuhwe, nkiza ishyano ryakuye umuriro, ungirire imbabazi undengere. Hehe ngo ibyaye ikibozo irarigata, kandi ubyaye ishyano araryonsa. Ubu ibi numva ni ibiki ko numva kandi ndenzweho? Agahinda gashira kandi ari ibagara. Mushiki wawe apfuye atyo, dore ubu abana ni babiri, nta n'umugabo yigeze, dore aragenda akaza atwite, ngira ngo ahari uwabaroze yabahaye imbunga acishwa aha, ubu iri shyano ndarigira nte, babyeyi dupfusha duhagaritse. Cyono genda mvira aha, ihute ipapu n'imame n'ibinarimbu n'inyokorome, kuva aka kanya wimenye njye ndakubyarutse n'impamo ntawe wacu upfuye atyo. Dawe naje niruka nkugana, ngira ngo yenda wanyumva, ukaba umubyeyi nyir'urugwiro, ca inkoni izamba ntunce mu rugo, kuva na kera nkiri muto, unsiga ukansigasira, wanga kumbona mbabaye, ibuka urukundo rwa kibyeyi, none dawe umbabarire, umpe amahirwe ya nyuma, nitwe umwana aha mu rugo. None nagira Imana, dawe ukangirira impuhwe, naca ukubiri n'ubunebwe, uburara n'ubwomanzi, nkanga inshuti mbi zinyoshya, n'ikigare nkakivamo.